Ngo uje kugorora amajwi? Yego umugoroji we, nakumvishe. Hano ntabwo ariho bagororera amajwi, ririya tangazo ni iryo kugorora amajwi, aho usohoka. Ariko boss, munyihangane nakikosora. Ako Imana yanjye. Okay, nta kibazo. Noneho ayo mahirwe yanyu munsabye ndayaguhaye, ariko ubundi wari uzwi no gutanga amanota. Ariko ubundi we nakurangarana, ubundi wowe uw'amanota 8 yamaze kuvaho, ngaho tangira. Kajagari siriya mabici, umutima wa Kigali n'amasani n'amagorofa gusana n'umutabuzi ku marembo makuru winjira i Kigali, zaba ibyo Sodoma n'ibiporoso, abakobwa babo baracyatagaza amagara. Ubu buzima buragenda buhinduka, bamwe baragafata, abandi bagakubitwa, bamwe barakubitwa, abandi bagataha. G gufunga ngo ntuye KANGOF N wasi jazimi niga ya Nyamirambo noruruka Nyabagenge nawe ndapfa na mbere nihaturuka na datajya kumenya hareba ubwinshi nagakwiye kuba ariwe n'amanukiye wenda tuvuge stili cyangwa nyamabari twari mu 100 wariyoboye bose naba hagati ni umusazi agiye kwinjira ngo hagati yabwiye abasore ati musonge mbere mukungugu hagati kugira ngo wumvishe uko stili yangenze mere ngo nawe uzasaga ngo akanasita wayibaza ronge cyangwa kupa siko kwiyemera wintware number one umusano utazi wacu na gahunda aragera nabyo akashyagari n'amakenwa usabibaze rikiriki byamusabye kwimuka kenshi wani yakinjira esika azira na kapera kwenda penata. Wowe ariko uretse gatoya, eke nkereke oh ya mbere uyafite sha. None se mwana uri mu biki ari njye bahaye amafaranga? Itonde, irushanwa ryanjye ryarangira. We mwese murekera amafaranga. Okay, nta ribi, nawe kabiri ngaho vayo. Vaho sha, vaho ubereke uburyo ki umuntu utarize yaririmba kandi. Aya tubuza, ndagufite. Genda sha, genda mwereke njyewe. Twagiye hirya hino kuri iyi nturi imvugo yatuye intebe igatanga gutabarwa ni ukwamagana amahanga arengera imirongo y'abigenda ngo baharwa n'abahazi bahakirirwa. Twabwiye muririmbe nindi. Bose munyihanganire rwose. Ngaho nawe uzane imyirondoro yawe turebe. Imyirondoro, kwirondora? Ni ukwivuga ukavugwa n'umutima ukaribwa n'abakene wa besirimu. Yitwa nka badashaka Felicien Gahamba amazi, umwuzukuru wa Fanta, umwana uvukiye Igisenyi usasira umusenyi wakirosa amazi aho adasenye, fisi kaberuka. Fesi kaberuka, wowe ukabarwa nk'ikibindi we, nakubwiye kwivuga aha cyangwa nakubwiye kuririmba? Sawa, kandirimbe. Yo, hirya hino kuri iyi nturi imvugo yatuye intebe igatangwa ni ugutera no gutabarwa ni kwamagana amahanga arengera aganywa bana n'imigorogo y'abinyego ngo bahanwa n'abahazi bahambira utwabo bwa magana menshi ya bene muntu arapfa azira amasasa azira umurego wa bene bakeka yuko inzira yo kwica ari nziza igana umutuzo none amaso arenze ibyoko ndabona ibyo inkuru zivuze iya dede hirya shakwa ari iya bebe kwa bugabo aravuze induru no kwa Ase! Ziba we ku ruganda, hano turi kuririmba indirimbo z'igitabo cyo mu Kinyarwanda cyangwa? Yavuze ngo sohoka. Ahubwo wowe wabanje vuba niwe watsinze. Yego sha kabisa, ahubwo igihembo cyawe. Amashuri mugure n'iki gikombe igihombe. Ariko n'ubundi nkurikije uko mwaririmbye, n'ubundi ni wowe watsinze. Wabonye ibyo uriya byarangiye, niba ushaka intambara umurikire.